gatandatu ni ukwiyongerera icyizere. Iyo usoma ubona ingingo zigiye zitandukanye, iyo usoma ugenda ugira inyurabwenge ijyanye no kuba wajora cyangwa se ugacengera mu kintu runaka bitewe nuko hari ikintu wasomye, hari ibyo wasomye byinshi bigenda bigufasha gutekereza mu nzira zigiye zitandukanye. Nongeye kubasuza kandi bahaye ikaze bakunzi ba M250 TV. Ni M250 TV nk'ibisanzwe mu biganiro byacu bya buri munsi tugenda tubakusanyiriza ku bumenyi bugiye butandukanye bushingiye ku buzima ndetse n'imibanire kugira ngo turusheho kubaho ubuzima bwiza, ubuzima butunejeje ndetse ubuzima buzima. Ni Muhire Jean Claude rero mu kiganiro ngarutsemo philosophy of life. Ni bwa buryo bwiza bwo kubaho, ni ikiganiro kigenda kigaruka umunsi ku wundi aho turebera hamwe inama zigiye zitandukanye zafasha buri muntu wese kubaho ubuzima yishimiye, kubaho ubuzima bumunyuze kandi kubaho ubuzima bufite umusaruro. Turagarutse rero aho tugiye kurebera hamwe akamaro ko gusoma. Ese ujya usoma cyangwa ntago ujya usoma? Gusoma ni ingenzi rero, niyo mpamvu tugiye kurebera hamwe akamaro ko gusoma. Hari byinshi waba wiga waba utiga, burya gusoma buri muntu wese aba bikeneye kandi bifite akamaro mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Kubera iki abantu basoma? Kubera iki abana basoma? Kubera iki abantu bakuru bakwiye gusoma? Ni iki bifitiye akamaro? Ngibyo ibyo tugiye kurebera hamwe. Reka mbe nakurarikira kudacikwa cyangwa se ngo uhindure chaîne, ahubwo gumana nanjye muri iki kiganiro kuva gitangiye kugera gishoje, turebere hamwe imimaro igiye itandukanye yo gusoma. Ubundi gusoma ubusanzwe ku bantu ba kera nibo bakunda guharira ibintu byo gusoma, bakumva ko gusoma ari ibintu bya kera. Ubu ngubu ari ukwirebera filime, kwirebera imikino runaka, ariko gufata umwanya ugafata igitabo ni ikintu cy'ingenzi cyagufasha n'ubundi gusigasira bwa buzima bwawe bwiza, gusigasira imibereho yawe myiza. Gusoma rero ni ingenzi, ntago ari ibintu bya kera, ntago ari ibintu byatambutse byavuye kuri pause, ahubwo gusoma ni ibintu bihora byakakwiye guhoraho mu buzima bw'umuntu. Hanyuma akamaro ka mbere ko gusoma nuko burya gusoma bifasha umuntu gufata mu mutwe, cyane cyane kubiga baba basabwa gufata ibintu biga mu mutwe, ariko no kubatiga baba bari mu kazi cyangwa se bari mu bintu bigiye bitandukanye. Ingingo ijyanye no gufata mu mutwe ni ingingo buri wese aba akeneye mu buzima bwe bwa buri munsi kugira ngo ibyo akora abashe kubikurikiza. Kubera kubaye ubwiwe ikintu ukakibagirwa, n'ubundi nta kintu byaba bikumariye, ahubwo iyo ushyira ibintu n'ubundi usanzwe ukora mu ngiro nuko uba wabashije kubifata ukamenya uburyo uri buze kubikurikiza. Ku banyeshuri rero biba akarusho cyane. Gusoma ni ikintu gifasha ubwonko gufata mu mutwe byihuse. Gusoma bifasha agace ko mu bwonko n'ubundi gakurikirana ibintu bijyanye no kwiga no kumenya no gufata, agace ka cerebrum. Aka gace iyo umuntu asoma kagenda kaguka, kagenda gatera imbere mu bijyanye no gufata cyangwa se no kubika amakuru mu buryo bumwe cyangwa ubundi, bikaba byafasha umuntu kuba yafata mu mutwe vuba. Rero gusoma ni ingenzi. Ikintu cy'ingenzi hano cyane nanone nuko iyo nk'umwana atozwa gukora utundi tuntu dufasha ubwonko nko gukina piano, gucuranga, gukina imikino n'ubundi yagura ubwenge nka za puzzle, ni ibintu by'ingenzi cyane byafasha umwana. Noneho hakiyongeraho gusoma inkuru zimwe na zimwe, gusoma inkuru zisekeje, gusoma inkuru z'abana. Ni ikintu cy'ingenzi cyane gifasha umwana gutera imbere ndetse no gufata mu mutwe. Ikintu cya kabiri mu mimaro yo gusoma nuko bifasha umuntu kuvuga. Iyo usoma ubona ibyo uvuga, iyo udasoma ntabwo ubona ibyo uvuga. Ni hahandi rero ushobora gusanga umuntu ajunjamye atari uko abishaka, ahubwo akajunjama bitewe nuko adafite icyo kuvuga. Iyo ubasha gusoma rero biguhereza ibyo navuga ko ari ubumenyi runaka ushobora no kubwira abantu, ushobora no gusangiza abandi. Iyo rero udasoma ntago ibingibi bikubaho. Urumva ko gusoma bifasha kubona icyo gukora, bifasha gusoma bifasha umuntu
kwaguka mu mutwe, bigafasha umuntu kubona icyo kuvuga, bityo kuvuga rwose akaba ari intyoza. Ku babyeyi akantu k'ingenzi cyane nuko bujya gusomera abana inkuru zigiye zitandukanye, birenze kuba bazisomera, ariko noneho iyo uri kuzibasomera, aho turi buze kuza kubona n'akandi kamaro gashingiye ku mibanire myiza y'umwana n'umubyeyi. Iyo ubasha gusomera umwana inkuru runaka, bituma ubwonko bwe bwaguka, bityo bikamufasha kuba nawe yazabona icyo abwira abandi. Nk'uko nyine twari tuvuze ko gusoma bikusangiza cyangwa se bikakwagura, biguha ubumenyi bwisumbuye kubwo wari usanganywe. Gusoma rero ni byiza. Akamaro ka gatatu ko gusoma, burya iyo umuntu abasha gutekereza ibintu bishya, iyo umuntu abasha kugira creativity, burya biterwa igice kinini, uruhare runini cyane ruterwa no gusoma. Iyo usoma ubona ingingo zigiye zitandukanye, iyo usoma ugenda ugira inyurabwenge ijyanye no kuba wajora cyangwa se ugacengera mu kintu runaka, bitewe nuko hari ikintu wasomye, hari ibyo wasomye byinshi bigenda bigufasha gutekereza mu nzira zigiye zitandukanye. Ibi rero bigaragaza ko gutekereza ibintu bishya bifitanye isano no gusoma. Iyo udasoma ntago umenya ingingo zigiye zitandukanye. Iyo udasoma ntago ushobora kujora ikintu, kubera ko nyine nta kintu uba ufite cyo kukivugaho. Gusoma rero bishobora gufasha umuntu gutekereza ibintu bishya ndetse no kugira creativity mu buzima bwe bwa buri munsi. Ariko ahangaha kugira ngo bigende neza, nuko biba byiza kumva neza ibyo uri gusoma. Atari ugusoma gusa ngo birangiriraho, ahubwo ukagenda winjiramo usobanukirwa neza ibintu uri gusoma. Hanyuma tukagaruka no kwita ku byo uri gusoma. Hari igihe usoma unabyumva ariko utabyitayeho. Iyo ubyinjiramo neza ukabyitaho, nabyo ni ikintu cy'ingenzi cyagufasha mu kugera kuri iyi level cyangwa se kuri iki kigero cyo gutekereza ibintu bishya. Muri make icyo twavuga nuko burya igitabo byagaragaye ko gifite ubushobozi bwo kuvana umuntu ahantu hamwe kikamushyitsa ahandi, bitewe nuko agenda yunguka ibintu byinshi bigiye bitandukanye. Akamaro ka kane rero mu tumaro two gusoma nuko bituma umuntu agira ubushobozi bwo kwita ku kintu ndetse no kugikurikirana byimbitse, cyangwa se focus and concentration. Ibi ngibi rero ntago wapfa kubigeraho udasoma. Ntago wapfa kunguka cyangwa se kugira ubwo bushobozi bwo kwicara ukumva ikintu, bwo kugira intumbero ku kintu runaka igihe udasoma. Iyo usoma ubwonko buraguka ndetse ukagira n'ikintu gisa nk'umutuzo, bigufasha kuba wabasha gutumbira no gukurikira ikintu mu buryo bwimbitse kurusha abandi badasoma. Hanyuma ku bana rero bagirwa inama zo gusoma inkuru zigiye zitandukanye zo mu bitabo n'utundi dukuru dusekeje. Ibi ngibi ni ibintu by'ingenzi cyane kuba bagira icyo kintu cyo kuba bakurikira mu ishuri, bakwita ku byo bari kubwirwa kuruta badasoma. Ahangaha nanone inama itangwa, iyo usoma burya ni byiza ko ugenda gake gake, nturashinge, ntiwirukanke cyane, ndetse ukajya ufata n'umwanya wo kuruhuka. Ukagira umwanya wo kuruhuka mu gihe uri gusoma kugira ngo ugende uha umwanya ibyo uri gusoma, ari nako ubwonko bugenda bubyitaho ndetse bunabibika. Akamaro ka gatanu, benshi bajya bibaza impamvu abantu bamwe na bamwe bazi ururimi kuruta abandi, cyaba ari Icyongereza, cyaba ari Ikinyarwanda, cyaba ari n'Igifaransa. Burya byagaragaye ko gusoma bituma umuntu abasha kumenya ururimi bitandukanye n'igihe udasoma. Ikigero cyo kumenya ururimi bitewe no gusoma kiri hejuru cyane kuruta kumenya ururimi utasomye. Ahangaha ni ukubera ko iyo usoma wunguka n'ubundi amagambo. Iyo usoma uba uri gutoza ubwonko bwawe gufata amagambo amwe n'amwe ugenda usoma ndetse no kuyasobanukirwa, kubera ko nanone iyo usoma ugenda ushakisha ubusobanuro bumwe na bumwe bw'ibyo usoma. Ibyo rero izo nzira zose ugenda ucamo ni ugufasha ubwonko n'ubundi kubika amagambo amwe n'amwe ndetse no kubasha kugira ubushobozi no kwiyongerera icyizere cyo kuba wamenya ururimi. Ibi byose rero ni akamaro ko gusoma. Akamaro ka gatandatu ni ukwiyongerera icyizere. Burya umuntu wifitiye confidence bitewe no gusoma atandukanye n'uyifitiye bidatewe no gusoma. Ni ukuvuga ngo akantu ko gusoma ubona icyo uvuga, nk'uko twagiye tubivuga, mu bandi ubona icyo uvuga, mu bandi iyo hakenewe igitekerezo cyangwa se inyunganizi ubu wa mbere, kubera ko hari icyo uba warasomye. Gusoma byagura imitekerereze, gusoma byagura
capacity yo gufata mu ibintu byinshi. Gusoma rero niyo mpamvu burya bavuga ko bishobora gutuma umuntu yigirira icyizere, confidence mu buzima bwe bwa buri munsi, kubera ko abura ibyo kuvuga mu bandi. Iyo usoma ubona amakuru ku hantu, ubona amakuru ku bantu, ubona n'amakuru ku bintu bigiye bitandukanye. Niyo mpamvu mu bandi ntago wabura icyo uvuga mu gihe ukunda gusoma, mu gihe ubona wiha umwanya wo gusoma. Ikintu cya karindwi mu mimaro yo gusoma nuko burya gusoma binoza imibanire. Kugira ngo ugire imibanire myiza n'abandi nuko urasoma. Iyo usoma kuganira n'abandi biroroha. Iyo usoma ntago ujunjama. Iyo usoma biragutinyura. Ibyo byose niyo mpamvu binoza imibanire hagati y'abantu n'abandi. Umuntu buryo usoma atandukanye mu mibanire ye n'abandi, cyangwa se mu kuganira n'abandi atandukanye n'umuntu udasoma. Mu kamaro rero kandi ko gusoma nabashishikariza nuko mwajya musoma kugira ngo imibanire n'abandi rusheho kugenda neza. Ntago ari byiza kuba wicaye mu bandi ukabura icyo babwira. Ntago ari byiza kuba wicaye mu bandi bakubwira kubaganiriza ukabura ikintu babwira, nawe bigutera ipfuno. Ariko iyo usoma ibyo ngibyo ntago bibaho. Ikintu cyanyuma twasorezaho nyine nkuko nabivuze, umenya ururimi cyane. Niba ushaka kumenya icyongereza, fata ibitabo by'icyongereza ubisome. Iyo ushaka kumenya ururimi rw'igifaransa, fata ibitabo by'igifaransa. Fata ibitabo by'ikinyarwanda umenye ururimi neza binyuze mu gusoma. Hanyuma kurumetiriza uko usoma nanone uvuga, uko usoma ubivuga, uko usoma ubivuga. Iyo usoma ntubisohore ngo ubiganirize abandi, kubigumana ntago bishoboka. Ariko iyo usoma ukagerageza no kubivuga no kuganira n'abandi, ni ibintu bishobora kugufasha kumenya ururimi mu buryo bwihuse bitandukanye n'umuntu utasomye. Ese wowe wumvishe gusoma ari byiza cyangwa urumva ntacyo bimaze? Amahitamo na yawe rero. Dukunde gusoma kugira ngo tubashe kunguka bino byose twagiye tugarukaho. Ni M250 TV, ni philosophy of life. Ndabakunda cyane. Waba warakoze subscribe se, byaba byiza uyikoze kugira ngo tujye tubana abo biganiro byacu bya buri munsi. Niba wakunze ino video, like, hanyuma udufashe no gusangiza abandi. Naho ubutaha rero mu kiganiro cyacu kindi, mbararikira gukurikira kudacikwa